Bavandimwe, Bavandimwe, Bavandimwe TV. Aye, aye, Bavandimwe, Bavandimwe. Nongeye kubasuhuza mwese abantu mukurikirana iyi channel yacu ya Bavandimwe TV Show, aho twigira ururimi rw'Ikigande. Wari uzi ko buri jambo ugiye kuvuga rigira inyuguti iritangira? Niba washakaga kuvuga ikintu runaka, ukaba ubanza kuvuga iyo nyuguti. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amagambo cyangwa se inyuguti ya B mu rurimi rw'Ikigande, amagambo yaba ibanziriza. Mu gihe ugiye kuvuga ikintu, ukaba wabanza kuvuga ngo ba, bamufashe, bamwanze, bamwishe, bamukandagiye, ibintu nk'ibyo nk'uko nguko. Izo nyuguti ni izihe, cyangwa se ni ayahe magambo wakoreshamo izo nyuguti cyangwa se iyo nyuguti ya B? Ubwo rero umuntu utubonye bwa mbere ahangaha kuri iyi channel yacu twigisha ururimi rw'Ikigande, niba utubonye bwa mbere, ikintu tugusaba ni ugukora subscribe, ukaba wiyandikishije mu masomo yacu. Mubana nanjye Theo MC, ni njye mwarimu ubigisha ahangaha kuri iyi channel yacu y'Abavandimwe TV. Reka rero twikomereze n'ubundi twiga amasomo yacu nk'uko bisanzwe. Twari tumaze igihe tutaboneka, ariko uyu munsi reka dukomeze nk'ukuntu gahunda yacu yari isanzwe imeze. Inyuguti ya B, ijambo rya mbere riravuga ngo bamukubye empiso, bamukubye empiso, bamukubye empiso, bamukubye empiso. Mu Kinyarwanda bisobanura ngo bamuteye urushinge, bamuteye urushinge, bamukubye empiso. Urushinge ni impiso mu rurimi rw'Ikigande. Bamukubye empiso, bamuteye urushinge. Kabiri, bamulongoseza, bamulongoseza, bamulongoseza. Kurongoosa ni ukubaga umuntu muri cya gihe yagiye nko mu bitaro, bakaba bamubaze, nko kumubaga ari kubyara, ibintu nk'ibyo nibyo twita kurongosa. Ariko mu gihe tuvuge ngo urashaka kubaga nk'ihene, ho baravuga ngo embuzi bagibaze. Kubaga ikintu runaka cyo gisigara ari ukubaga, ariko iri jambo kurongosa rikoreshwa muri cya gihe bari kubaga umuntu afite ikibazo runaka, hari inyama bari kumubagaho. Aho ngaho tuvuga ngo bamulongoseza. Kuri Ikinyarwanda gifite amagambo make, niyo mpamvu usanga mu Kigande amagambo ari menshi, ariko ukayaburira ubusobanuro mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Bamulongoseza, bamubaze. Gatatu, bamusaze, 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 bamusaze. Iri jambo bamusaze mu Kinyarwanda risobanura ngo bamukebye, bamusaze akagalo, bamusaze akagalo, bamukebye agatoki. Bamusaze, bamulongoseza, bamusaze. Okay. Kane, bamubye esimu, bamubye esimu, bamubye esimu, bamwibye telefone, bamubye esimu, bamwibye telefone. Gatanu, bamulinye ekigere, bamulinye ekigere. Wibuke turacyari ku nyuguti ya B, niyo tukiriho, niyo turi kugenderaho, inyuguti ya B. Bamulinye ekigere, bamulinye ekigere. Bamukandagiye ikirenge, bamukandagiye ku kirenge cyangwa se ikirenge. Gatandatu, bamusaze imviri, bamusaze imviri, bamusaze imviri, bamwogoshe umusatsi, bamwogoshe umusatsi. Kusala enviiri ni ukogosha umusatsi. Kusala ekigere cyangwa se kusala enjala ni uguca inzara. Kusala enjala ni uguca inzara. Kusala enviiri ni ukogosha umusatsi. Bamusaze enviiri. Balabise ku makya, balabise ku makya, balabise ku makya, babonetse mu gitondo. Abo ni abantu bari babuze, turi kubashakisha, none ubwo tubabonye mu gitondo. Ubwo ni ukuvuga ngo uri gutanga ubusobanuro, bakavuga ngo babonetse mu gitondo, uravuga ngo balabise ku makya, babonetse mu gitondo. Badduse ne batuleka, badduse ne batuleka, badduse ne batuleka, birutse baradusiga, birutse baradusiga. Badduse ne batuleka, birutse baradusiga. Babakutte nga babba engoye, babakutte nga babba engoye, babakutte nga babba engoye, babafashe bari kwiba imyenda, babafashe bari kwiba imyenda. Babakutte nga babba engoye. Babasalidde omusango, babasalidde omusango, babaciriye urubanza, babasalidde omusango, babaciriye urubanza. Aya ni amagambo atangizwa n'inyuguti ya ba cyangwa se ya ba. Iyi nyuguti ya ba, aya ni amagambo atangizwa n'iyo nyuguti. Ubwo rero utagira ngo amagambo nyine ashizeyo, kuko tuzajya tugenda tukubwira buri magambo yose agiye atangizwa n'inyuguti, inyuguti runaka, inyuguti ya ta, inyuguti ya a, inyuguti ya o, ukuntu tugenda dutangiza nyine izo nyuguti, buri jambo, buri kintu cyose ugiye kuvuga buriya gifite inyuguti igitangira. Izo nyuguti rero tugiye kuzazikoramo amagambo yose agiye atangizwa n'izo nyuguti. Umuntu wese uzajya ukurikirana amasomo yacu kuri iyi channel yacu ya Bavandimwe TV, uzakuraho ubumenyi mu rurimi rw'Ikigande. Ndabizi ko ntashidikanya uzaba Umugande, kandi abantu twiganye kuva mbere, kuva kare, nzi ko bamaze kugira ikintu bageraho. Mwakoze cyane rero gukurikirana iyi video kuva aho twatangire kugeza aho tuyirangirije. Imana ikomeze kuba imigisha kandi ikomeze kubana namwe. Reka tuzahurire muri video y'ubutaha. Bye bye. Turi hamwe tumeze nk'umuryango.